koko mwaretse koko mwaretse mwese muri ibigoryi bibi yewe abakecuru we twigendere akura mujyana oya yaje akareba niba ibyo bintu bibi ndakubwiza ukuri ayo ni amagambo ubu uri kuvuga ubize gute ubwo no kuvanga se abanza za abirebe arebe niba ibyo binavuga niba bibaho niba batakinyara inza njya he inkari ziri wanje ubundi bavugishije ukuri vugisha ukuri kwi kugira ngo nkundikise izi nsibikana kunahera nase kubera icyo uri gutukana bakunzi bacu mwese mudukurikiye twongeye kugaruka uyu munsi reka nshimire mwese mudukurikirana umunsi kundi by'umwihariko bakoze subscribe ugatanga na comment ukayandika ndagushimira cyane nukuri nama zanyu barazikurikiza abantu benshi cyane kandi dukuramo inyigisho nyinshi rero umuntu wifuza guhinduka ni benshi muhindura harimo nakayusi nshaka ko mufasha guhindura iga tuguhaye ikaze murakoze cyane satani nawe tuguhaye ikaze murakoze amahoro y'Imana bane namwe mama Keza nawe turagusuhuje nanjye ndabashuhuje amaro neza nyawe cyane uvuye gusenga oya mvuye mu rugo nabyitegurega nanze guhura n'umukunzi kayu ujye ukira ku mpande zombi ikibazo basangira hanyuma uyu munsi impamvu nifuje ko duhura noneho iyi ni inama navuga ko ari inama tugiye gukora si inama ntikwenda mu rwego rw'inama ariko njyewe na ibintu bya Kayusi ige mama Keza barwana bapfa Kayusi ari we satani ni ukuvuga ngo twifuje ko twakora ikiganiro gicimaka satani sibyo urazica gute oya mwebwe ni mwebwe nanjye ngatanga inyunganizi ni ukuvuga ngo tumaze iminsi tuganira buri muntu avuga ibi ndashaka ubundi wamuje n'abagute ko navuye hano ngusezeranya nkubwira ko ntakeneye kongera kuzongera guhuza nabo ari uyu simukeneye ari uyu simushaka uragira ngo babwire bose bari kumwe rero n'ibyo dushaka nshimaka nyene ziki ni ukuvuga ngo ko mba numva abantu muri kwibaraguzwa muvuga tugomba twisha ni ukuvuga ngo bose baragukunda ariko reka uyu sankunda iki ntago yamamirije mato ntago yanyirukanye ubu se yigeze akubwira ko ankunda uyu nguyu ubu simbaza nagusabye kutazimaye ako basaba imbabazi gute wigeze usaba imbabazi wowe ntabwo nagusinya imbabazi wowe ntabwo imbabazi wasabye kuri ase niko basaba imbabazi noneho rero tugikomeza nagira ngo twese tuganire umukama w'ikigongo nta muntu uhejwe muri kino kiganiro ari muri comment namwe mutubwire uko mwabibonye ariko ikintu twifuza abantu benshi barabyifuje bavuga ati uzahuze mama Keza na satani ndetse na yige niba satani hari uwahitamo muhitemo niba bose abanga birangire kuko turaduhura tunaganira ku bindi jewe nafashe umwanzuro wo kutazongera kuvugana n'isibika cyangwa imbeba insibika ninde ariko bite byawe imbeba ninde haro nunzuru utakinguriye nta n'isibika iri hano haro nunzuru utoki ko murakazwa n'ubusa nta mbeba ubushize uyu mugore ariko tuganire yanyirukanseho ndi kwihahira ndi nibereye imihanda abonye ndi kumwe n'abagiye banjye turumvikana abonye ndi kumwe n'inshuti zanjye twagahuza none se hari ikibazo kirimo tuza ariko wa mugore we bite byawe ubundi ufitiye ikibazo mu mutwe wawe wagiye uma amahoro ukama umwanya ukareka kunsamaniriza ubwonko akareka gukora iki yagiye mu mwanya akareka kunsamaniriza ubwonko ku ngufu kandi noneho bigenagereza apana byo kuza nese si kunsamaniriza ubwonko none se ubwo bari kuvuga iki uba wumva ntacyo ndi kuvuga kire gufasha imikoro nibwo nakumva kandi nyifite ndi kukubwira iyo sa n'imikoro yindi bagenda babwiriza abantu ngo mukora ibishingwe mu mihanda ngo ejo hazaba imiganda ya yindi yo mu midugudu ariko twakumirwa ko uyu munsi no yabaye akashi yabaye ibamba ihangane tuganire nturakare uvuge neza nese uyu nguyu amagambo mabi wihangane ubu yaretse kuko ntabwo watuma tugutuka je ndashaka kubaza hagati yanjye n'uyu ukundana uragira nkunde nde nakubajije nyene wowe uragira nkunde nde kandi ari wowe erega ni wowe ugomba kuduha tugomba kugendera icyo kibazo nawe ucibazo ucisubiza oya je mbwira nese urashaka kumfata ku ngufu mbimenye ko muri kumagurukira nigeze nkubwira ngo mbyinire ntabwo naje kumansura hano ariko wa munyamakuru we ko nakubwiye ko nge nashaka kuzo oya hano ducimaka turi abagore babiri sibyo abagore babiri bahehe jewe n'uyu
nawe se mu bagore uyita umugore none urongora mu zuru umugore w'inshingano urongora mu kanwa winyegera uri kumva icyuka kibi mubaze mbere muhura yumvaga icyo cyuka ubu nibwo uri kucyumva wa mugani impamvu ndi kucyumva ubu ndi kunukira nuko yagiye ahura n'abantu batiyitaho none akabona nta kintu bamariye akabona nta kintu bamuriye noneho akabona biri nko kwangarukira akumira situshe akwatuje ariko aramirandi kutuberi twanje twongeye guhagarara watuje ufite ikibazo vaho uyimpegereza ko twongeye nakubajije banza unsubize urajya nkusubiza iki nakubajije hagati yanjye n'uyu nguyu ukunda nde ubuse wowe nagukunda mu maniri iki wena ucyambere cyo wabaye ikibatsi ariko ikibatsi ni ukuvuga ikibatsi ni umuntu wumye wakamuwe n'amaraso nta nyama nta mazi uri kumva rwose ukabona nyene ni wa muntu umeze nk'umufuka witeka we asakuza nawe dore ngo umuntu sheyi wanje se waye amake ako bano bantu bushingira uyu mama ke ni ubivuga ntaga uyu mama keza ubushingira ni ubivuga ntaga ari nge ariko wimpanda mani sinakubwiye kwiza ntoki zawe zihanda sinakubwiye ko zihanda se wajya ureka kugatuza ako waretse kunkaresa sha ko ndi kubona wagira ngo satangiye ubundi wampatirizo naguhimba bazi wewe oya ntaga imbabazi aragahato wagiye ufata abantu mwizosi ngo barankunze nimba bankunda baramaze wese ko nateze kuzongera gusubira nawe uzagaruka akuzi buriya ko nubwo nta mahitamo mfite yo kuba nakunda uzagaruka ndi kumva ndi kuyenda nihakizere gake uzagaruka akaye kizere wihase mama bajya bangura ubuzi nkwere vumukana tuhanganya arenda kugenda arenda kuvamo none urumva atambwiye ngo nagazasubirayo se none ubwagiye kuziwaho se nago mbizi abantu babiha icyizere di ubu nawe urumva uzagaruka ndabizi ako wavuze utashaka kunsoma uzagaruka ubwo urashaka kunsoma ku ngufu ngiye gusoma none watinye n'abantu usomera hano tari hano nsomera se he turaziranye muhaziranyeho yego sha wewe umvana nkubwire bajya bavuga ngo urkumva ibuye ryanzwe n'abubatsi niryo rikomeza imfuruka bishatse kuvuga iki rero bishatse kuvuga ko urkumva yanyanze azi ko naho nzagera yanyatse nyiti bishingwe nyite anyita ikintu nyene kidafite umumaro mbese umwana bawujugunye induba amfata nk'umuntu mbese udafite icyo yakwimarira n'icyo yanakwigezaho akumva ko nazahura n'abantu tuzahuza tukashimishinya mu buryo bwose bushoboka arakubesha shawa ari no mutekereza ko ari impamvu yatumye yongera kugusemba oya ndashaka kwibariza uragira umugore cyangwa uri umukobwa uri umumama uri ikigiye nakuburiye formule ni umumama kugizana n'isaha sindamenye ikintu ushaka mureke ndamwisubiriza akurinda akanwa kawe ndi umubyeyi ariko umubyeyi gito kubera icyo ari umubyeyi gito none ni gute uri kumbwira ngo uri kwikizere ngo cyuko ngo shobora kuva ngo mu rugo rw'uyu mugore wapfuye rubi ngo nkazi wawe ese ikizere yishobora no kuraza amasinde cyangwa kimwe nk'uko amasinde yabiza wakabimenye ko ikizere none amasinde ashobora gusubirwamo akongera akabiba ikizere kiraza amasinde tuje tugasangira ego musangira ikizi ndi urunyanya se bashakwa n'inyoni ndi igiti cy'ipera bashakwa n'inyoni ndi imvange muhora musangira ariko satani umaze kubona ko none umaze gufatisha pe abantu bari kukurwanira nta hepfo na ruguru ako ubundi ko nababwiye imbere ya byose tujya guhura nakubwiye yuko ngewe tukituriza kandi twaje hano ngo bahitemo yanze guhitamo nta mahitamo arafata tuzarindira tuzabigoma akuye nawe wagira ngo bamucometse firigo mu kanwa aho uravuga utugambo twa fake cyo kibe kijyana hirya wakira nyene ari kumva yashushe kumva yashegeye ngaho murekeraho nukuri uzi ko nukuri utabinkora se kandi ntubinkore wakwicaye ureba imbere uri kwicara rwose gutyo
gutyo utabinkora rwose wajya ngo wewe ndabizi aho yaciye ni hacu urwango tuvugishe kuri wankundiye iki wankundiye iki by'ukuri sha uri mwiza bakintu wampaye amahoro ko nakubwiye ko nakeneye guhura n'isibika wankuye hizo njaba ariko mukeba bari kumukubita amukeba nkura hizo njaba uri kumanda rwose asigaye agira n'amahane amahane ariko yakuye rero reka nkubwire Ariko amahane. si wambwiye ko banciye amafiriyeri ndabona ngiye kurangira cya gipupe cy'igitsina birongoza mu kabuno kugira ngo ubushuye bwushiremo oya se kandi nibwo amafiriyeri nawe yacika papa ukazambara nibwo ubushuye bwagushiraho ukanyibagirwa cyane papa kubeshya ukazambara uyu munsi wi ako kuki uvuga ukarisa abantu bundi warase gukorera kuri mukeba wanje mbwira ko bari agatekerezo wambwira tumusangiye cyumusangira iki se we ko nayigushaka kandi katabemera mwese singushaka niba simushaka kiza kurangira tumenye gahunda tuvugisha ukuri guca muziko ni gutya vayo iwanje urazayo hoya Urazi hoya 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 Urazi. hoya Urazi. hoya Uraza. oya ye mwambaye ntago yamutwara ntago yamutwara aka kanya ntago yamutwara tuvugisha ukuri ntago yamujyana twara ibintu gake mbabara mu makanya ntago yamutwara ni yicare reka reka oya arakicarira igiti yicare amahoro vayo ntago yamutwara vayo ntago wamutwara genda za neza ntago wamutwara icara reka ndaza reka neza reka icara reka duhaguruke ngende neza mutwara ntago ndi hedi ni hene ugiye kugurisha none se ko ushaka kumujyana wamenye ko ufite ibyara kandi biri atarahitamo neza uri no kunkomeretsa ariko mama mahoro mumureke Mani. arakora ibyo ashaka ndashaka umugabo wanje hoya ntago ari kuri bumutware ku ngufu uziko bari Oya, wimutwara. mwampaye mahoro mureke yewe nkunda uraza iwanje cyangwa ntabwo uri ni buzi ingufu ni mani amaraso yanjye arahenda turumvikana amaraso yanjye arahenda umubiri wanjye urahenda winshiraho ibyo byara utaciye bimeze nk'ibyimbwa ishaje icukuri inuzi nushaka kuvuga ko nshukura iyi ngiyi niyo nshaka ahubwo jya kwiyahura kwa makuzi iyi niyo nshaka mureke we wenyine arajya hashaka genda ihitiramo si umitiramo sura mukurura buhene kandi umbabarire utongera kumarisha ibyo byara bimeze nka sakabaka umbabarire utongera kubimpandisha uzabice bazaza n'icuma yewe byara ntabyo mfite uziko nambe n'uyu nambe n'uyu ntabyo mfite uziko mani ndabukanda mu wewe warabimenye ndahita mbukanda nongera kubuzana yewe ndajya muri sonye wewe kubazika yambaye impeta yaje anayambaye none uyu munsi naje nyambaye wowe wambaye iki wenda urarayitegereza wenda ubutaha ubutangwa niwe hano turi mu mahoro iyi meta twumvikane iyi meta twumvikane iyi meta ku bwanjye izo ngizo zishobora kuba nta gaciro zifite nayitishije agaciro ninjye wayimwambitse ariko nubwo nayimwambitse ibaze ko yayigize umutako urakoze cyane ibaze ko yanze kuyikuramo ibaze kuba wakwahukana n'umugore cyangwa n'umugabo impeta ukamweza kuyigira umutako uri kumva ndayigendana ubu se ko ngiye nayambitswe na Dumba iyi ngiyi ko nayambitswe na Yaraje Dumba noneho ya zahabu yaraje iyo niwe wayikwambitse niwe wayinyambitse mukajya natubeshya ayimpa mu buryo bwa gifiti Mana urumva yanjye. ntabwo yayimpaye mu buryo bwo kubana nawe Twumvikane. amwumvisheje yayimpaye mu buryo bwa gifiti mama kese niwe udafite impeta mu bantu bose bari hano bose barazambitswe n'ubusi si ibyungu yo kwirongoza intoki na karoti mu rugi we hari ikindi kintu yazana ahangaha Allah kibaru Yesu iyo mpeta ntago wayima hako shu shaw iyo kintu cyo gusabye sinyikunda ngewe hako be wagiye kwiyahura se ibintu byo kugura ngo ntongere kumandisha izo njaba zawe ufite ibyara wagira ngo ni ibyimbwa yiba buri munsi ndakwiyamye none se yanyijije kwigirisha ibyo binani hiyavuze wa mugani ukabinyiza koko ukamfasha wayiduhaye nkuko bikwiye undi urifuza icyo ushaka icyo wayiduhaye usubize nagusabye urukundo Wagiye- narapfukamye wagiye- nagize gute waguhaye. ntako nagize wamuhaye nanjye ukama basi wamfashijemo gato Izo basi karoti n'ibiki. nkazireka no kwikinisha ukabireka ibyo bintu wumva ibyo Ukayimuhereza binani neza. hiyi wumva ngira Nk'uko basi nanjye ukanyiza izi nama nakugira ni yuko wazajya uhora wikinisha njye ntawe nahurira no cyangwa ugafata cya wagiye he wagiye abanyitayeho tuvugane eh abanyitayeho niwe wenyine mubona muri hano nta wundi muntu
ese ubundi mwagiye gukundana n'abantu ndagushaka njyewe kuba wowe naramukunze umatiriza sibyo wowe naramukunze umatiriza ujya arankunze rero Ubuse rwose Yewe. simbizi none se uyu nguyu ngerakwanze ubu se uwagusebya nkahitamo uyu uwagusebya nkahitamo uyu wabigenza ute nkakwemeza no nkakwereka ko we nagukeneye umakeza yasetse wagira ngo ariko nta mahitamo ndagira turumvikana uracyabyigaho nta mahitamo ndagira ntabwo ngwisemerega nese wumvise mvuze ngo ngwisemo Nta nana kintu- ngwisemo nta ki- nakujyana n'akabizu nta kintu navuze. nanakwambika n'impeta nta kintu navuze ntabwo nta kintu navuze ngo mureke kurwana ubundi wowe wamuretse afite ubushotoranyi wowe wamuretse ubundi wakoze ubundi wandetse wowe wamuretse waretse wowe se ubundi bino byarabye reka nkwereke bino byarabye ari kuza mukubite kurwana bibi mukubite rata mukubite ubundi Kayusi turi mu kiganiro nshaka ko uza guhaguruka usubije igisubizo natubwire umwanzuro nyawo gifatika nk'umuntu w'umugabo ukude cewe cyangwa ukunduye hanyuma ku buryo nta zindi ndugu ntawe yatwaye uyu menye ngo njyewe ndagiye outside n'uyu nawe agende outside nimba muri kumwe mugende cyangwa nimba uri akoreka ngo bazi ikindi wamugore n'abagende wabuze abasaza mwahuza ko bajye bavuga ngo agakono gashaje niko karyoshya ibiryo uri kumva ubu wabuze umusaza wagupfubura ko ako gakono gashaje karyoshya ibiryo se wahageze ukumva ukuntu karyoshya ibyo biryo ko nashaje wabuze umusaza Ndacyari gatoya. wakunogereza ndacyari mutoya ngo mubane mushingirane ndacyari mutoya none se uwo musaza niwe naramukunze none se niba utaramukunze niba utaramukunze ahubwo nkwisabira akantu kamwe ufite musaza wawe ngo abe ari umuza nawe mumene umwoyo menye ko mu izina rya yesu mu izina rya yesu urabyicuka bizambye mu izina rya yesu uranyumvira ibintu utangiye wenda mwihera ibyo byishimo urimo ibihe kunyifuzaho byishimo se ugiye Kari ugomba guha ibyishimo. urafushye kandi mani abagore b'iyi minsi ni mu kinyara niyo mpamvu musigaye mubona batinganye bararanye. mukabirukaho uri kumva mubarari niba batakinyara basigaye bari none se arakubesha abagore b'iyi minsi bakinyara basigaye banya gusa ngo iki hari umugore umara utakara none nimba mvuze gutyo wituma nseka none se bano bose sibo tuba tubona baza barata inkundo badafite none se wari bwabona aho baneye nimugasebanye warahabonye aho hantu hari umuntu murahura agakora ibyo bintu ahubwo se bagarutse iwanjye ahubwo se bagarutse iwanjye. yaje kumva ukuntu baba bari muzagaruka ushaka kubone hoya none se kari kuvuga ngo abagore ngo ntago bakigira gute ngo baranya yaje akareba niba ibyo bintu biba wenda kubyiza ukuri abagore ayo ni amagambo uba uri kuvuga ubize gute ubwo ni ukuvuga ngo azabanze aza abirebe arebe niba ibyo binavuga niba bibaho Niba batakinyara. inza njya hehe inkari ziri iwanje injya hehe se ziri iwanje muri iyo myanda yanyu ngewe aba ariyo munjyanamo mani hari ahantu Uzagaruka, ngiye nkunda abagabo uzana, nawe bagenzi kubwira. banjye ntago nkunda abagore nubwo nkunda abakobwa ukunda haki nkunda abagabo bagenzi banjye yo Ntago- yagarutse yavuze ko Yagarutse. yavuze ko ari umugore siko yavuze mani iyo muri kumwe nyine abo mugore ako uzi n'ikindi igari kunukira fo ariko yakara umuntu usa gutya abatoza nawe ngahura kabiri genda kubwiza ukuri niba namwiyamye kera akaza nkayakaya ashaka kunkarisa kugira ngo bikunde anshiremo mfatwe n'inkonje y'ubushuhe wamubonye se iyo gari kameze nabi yatumurira wa mugani wawe wundi yagiye gufata aramuntwara da ndagenda kubona ari bumunwari kuko ndi kubona azi no gukaranga akanyobwa niko banjya numva bavuga uraho wasa Jewe niyo noneho- waneta kajana ntago wambona ndabona ngiye nzaza nkicara akanyigisha ukuntu babigenza nuko babigenza ziko biya bintu n'iseseme kurya ngo ariko mbe nta seme byaguteraga mbere twarahuzaga ariko ubu ni ubu kugira wapi seme yaje ngiye no sesemiraje uziko ankozaho ibitoki bye nkumva ndabangamiye byatari ariko mbe basotse gukora protocole kuse wajureka nkaguha care bangama waretse aha kurwana bibi bibangama uziko ndi bukuvura intoki wagiye gushukirwa mu kabande wagiye gushukirwa mu kabande ngiri kunshuti wawe akunda kujya ko nyene akabuno kawe ngaho mureke ko nsigaye gutukana ngafata nka wese yesu we ibyo bintu uri kuvuga akabuno kawe rwose nsigaye nkafata nka wese singakeneye ibyo uri kuvuga araho uri uze kubivugira urabisabira imbabazi ziki uzapereza wewe Yehehe. usaba imbabazi mu buye buryo se Yehehe. reka nasoze hehehe turazi
turaziranye ariko uzi ko ndi kumwe n'umuntu Turaziranye. uzi ko ndi kumwe n'umuntu uri kumfata neza uri Turaze kunshusha uwe kunamurusha Uri kumwita kunamurenza umukecuru ntabwo ari uyu njye ntabwo navuze uyu ntabwo undi navuze muntu uyu mushyashya ufite undi nuko ntaramutangaza mfite undi muntu rwose muri iyi minsi turimo guhuza uri kumva urimo kubinkorera uri kumva mbivuga uri kumva ndimo kunyaza rwose nawe akanyaza mbivuga w'umugore w'umugabo Yes. data ni we muri gukorana ibyo bintu oya aho urarengereye warengereye aho urarengereye nanjye ntabwo byavamo nta kindi ndenzaho none se umumaye sinamutera nese we mfana iki muri aka kanyenge nawe aguhaye nde amaye se muri aka kanya oya sinamutera ibyo babyera ngo si umugabo dushaka se ntabwo si umugabo tubishaka aha igiti cyacu Ca ndumva wiyemeje kudutuka ukatwandagaza ariko ako kuma mwanyihaye ubundi mwanshaka iki ese ubundi wavugishije ukuri vugisha ukuri kwiki kugira ngo nkundi kise izi nsibikana nahera nase kubera iki uri gutukana utari kuzi ko wakwikaresheje ukareka kunkarisa ko nakugira santima ehe none se uri kubangamirwa n'iki niba nta utangira santima satima nakugirira na gato twigendere nimba dushaka twigendere ariko uri kumujyana hari ikibazo ntabwo bisobanura wafashe inzu ukagenda nabisohora bivuge wagiye wavugishije ukuri icyo ushaka mvugisha ndetse ariko murashaka ngewe waje ariko nkagukorera umuti umuti w'iki uzawubona nawe uvuga usi izo ntoki se uri gukoresha ntabwo ziri kukunyura se wazimukishije iyo ndi kuzikoresha saba hari wazimukishije none akambwira inama yushyira mu bitekerezo byawe urumva Wazimukishije. unyirongoze ntari nibwo inzozi zawe uzazigera areba ifoto yawe arabifata byihuse ubundi Imagine. ubundi Ateri. buri uko bukeye wabimukishije se ubwira noneho aho bigeze inshinga asigaye niriya yasigaye yiyemera bya danje asigaye utese ubu ndaryoshye meze neza Uryoshye ute? none se ko yari amfashe nk'umwanda we uragira ngo byashoboka ubu ngubu ugenda umucakara we musigaye muhura umenya bisigaye yewe ko yari naramwubashe icyo twagara ko yari naramwubashe nta ko yari kigenda naramwubashe urukumva nkemera kuba umucakara we ubu se yankura he yakomeye agasazi mburagiye ajya kandeka mani ubu ndi mu mazi ndi mu mazi uri mu ndaryoshye nyanja ku gaplante k'ubwenge rwose nanjye gasugi rwose kagezweho mu iyi minsi ese ko ushobora isutiye gusa ntushyire nk'akenge so urabona ko ahangaha ngewe mba nshaka akayaga ngo kinjire kugira ngo na ba bagabo bari kuza bankunda bagira hari satima abagabo ukurura ugira ngo kwambara gutya ngewe poro yewe yala bambone neza bya bindi twarwananga nabyo ndabona gusa urabona uyu nguyu wataragumiwe watarasaze byari bitamucanze Usore asigaye urareba utaduhamagariye ubusa inama nakugira gusa ikibazo niwe reka mbagira inama ntabwo ari reka kumvikana mbagira inama reka mbagira inama ariko ikibazo cye mu kanwa ke habamo ibitutsi ntabwo yashaka kuvuga ngo mfashe umwanzuro uyu n'uyu wagica bugufi ukamenya ko uri umuntu ukuze kandi ariko ari kuvuga ngo turashaje ngo turashaje ariko yewe abakecuru we twigendere ariko uramujyana oya kandi agomba kubanza kudusobanurira akagerageza amahirwe yo kumbona nimba byagucanze urinjanga he uri gututa abakecuru nabanza dusobanurire ufite imyaka ingahe kayo wowe uracyari muto umugingo usurakamya ubwo se nawurira he nawe uyu ibyo bintu byo gusebanya tubyihorere ndasura nkani none se nkubeshye njye nambara pampa genda zambara ari pampa ujye nambara ubu se nibagiye kiriya gipupe wicumitisha ntabwo kizatuma ucika amaferiyeri iki gipupe ubu se nde muri kubuza Ikihe ninde muri ugikoresha hari se isinyizi se na mbere hose sinakimubuzaga akagifite mu rugo iwe yaragifite tubana ninde wakizanye nicyo twanapfaga wasije wakizanye wagikuye mu nshuti zawe mana we mana naho rakamujyana ikiro kirusingi shaka muzi wanjye akanga kananira iki nta n'ikihari yarakizanye ndakijugunya none wabona we batazamuca amaferiyeri none yakizanye kugira ngo na ya ugikoreshe mazi ya none ari kuguhinduka yarakizanye njye nabaga nagiye nko mu kazi kakandi kagiye ko guteka nagiye mu biraka byanjye navuga ngo ndagiye nkasanga hahiye nese ari njye nawe ninde mugabo ngende umugore nka niba uri umugore urumva ngiye nayi ku wowe kwambara pampa njye nambara pampa nari ku kirongozi utende umugabo kandi uri umugore warahengeraga nagiye nka kirongozi ahise kandi wumva ndi umugabo kandi wambara pampa none se pampa n'icyo gitsina bihuriye he uvuze ko utera ukanaterwa ariko njyewe ndumva nta jambo ibyo ni nese sinabivuze nabivuze ariko ntabwo naterwaga mu buryo bwa kiriya gitsina cy'igipupe ariko uyu nguyu arabizi yuko mu byo twapfaga birimo ariko njye inama nabagira
ni yuko rwose nakwikoresha tubwize inama ukuri ibindi Gutuza. bibeve mu nzira. wa mugani ibyo ngibyo ibyo mwakoreshaga nta nubwo bitureba Yego. we natubwize ukuri Natubwize tuvuge ngo cyangwa niba nta n'umwe nahaguruka agenda tuganira ibindi tugasubira muri ibyo twiganirira rwose ibyacu. cyane rwose ijambo ni iryanyu bayusi ijambo ni iryanyu bose turabubashye rwose mukure mu rujijo kura mu rujijo abantu batazatemana ngo barapfa umugabo ejo bundi ntabwo uzi ukuntu twarwanye Yego ndabizi cyane. uzi icyo nababwira nimuhagarika kuzajya mugenda mwinera nibwo nzabaho urukundo mushaka kandi ikindi wa mugore we genda ushaka abasaza mungana urashaje usaziye ubusa uyu mutindi nawe ngo ni ige nagende yirongoze kiriya gipupe cye kimumara ubushuhe kimuca amafiriyeri imitsi iturike apana guhora mu ndote ijambo nababwira rya nyuma nuko ntawe nzahurira namwe turumvikana nuko ntawe nzahurira namwe wa mugore we uzajya wirongoza intoki buri kunekereje umukurura ifoto yanjye mbone ko turi mu buriri bumwe uri kumva nimba nkunda koko byarakurenze ariko ubundi ngewe ntago njya nkundana n'abagore bashaje imburagihe sinya nkundana n'abagore bibuze wapi mwese uri kumva se mbona muri za nyakatsi rwose nta mahitamo mva afiteho pe ukuntu nkureba warayoyotse warabaye ikibatsi kitagira epfo na ruguru nkareba uyu mugore ikibatsi ni wa muntu ushaje utagira amaraso wumye nk'inkoshori umeze nka ya mifupa wari bwabone imifupa ibiri mu isombe abameze nk'ihene bakokoye y'amagufa gusa sibyo nguri nicyo kikira arimo rero ibyo kumbwira ngo mitemo urumva ngo mitemo ngo mfate umwanzuro uyu we ibyo namubwiye yabyumvise agende akurura ifoto yanjye azajya ahora antekerezaho yirongora urumva sinkeneye abagore baza sinkeneye ariko niba ubyanga wagiye unyine ukamva imbere ukamva mu maso ko ngiye n'ubu waneye n'iseseme nese naka guhaguruka kugira ngo uwiteka we haguruka uwiteka koko mwaretse mwese muri ibigoryi bibi niyo mpamvu nta mwanzuro duhaye se umwanzuro naguha turumvikana umwanzuro naguha mwongere kunkora umwanzuro naguha nkukora njye wambwiye ngo sinkukoreho ntunkoreho nta gisubizo nabaha ari uyu mugore ari nawe wamutindiwe nta gisubizo naguha muzajye muhora mu ndota munyirongoze ntari turumvikana nabigoryi banabiyana hari umwanzuro baduhaye kaburani kaboneke dore n'undi kariye none ayise ako se ukuntu turi ibigoryi guta umuntu mwadukubita ngahibaze reba nawe ukuntu adukubize noneho ikibazo cyawe unavugije induru nawe uzaneza abantu wowe se hari inama ugize ungira nanjye uko nakugira inama nawe nugeze ungira inama araduhondaguye hano aduhindira amabyi buri wese nakatize mu muveho kandi atubwiye ngo tugomeze tumutekereze agiye kubitekerezaho atubwiye ngo agiye kubitekerezaho ariko ni nayo mpamvu tutagomba kurwana ngiye kamubwire sibyo nta mitamo tuzubahane nagaruka nanjye kuvuye bakazi wanjye agadufatanya se yego oya ntago byavamo nabikora ahubwo nashobora no kutabikora ahubwo ibyo bintu uzabyemera nta mahitamo mbahaye nta gisubizo mbahaye ngiye kubitekerezaho umwanzuro nzatanga muzawihanganire kandi ikindi muhitekerezaho mushobora gusanga mwarayobye gute kabaye ngo kabaye nta nyine ni ukuvuga ngo twafashe umwanya w'ubusa nta kibaye nta cyabaye tuzabiganiraho ariko nuko kavuze ngo azabasubiza nimba mugitegereje simbizi tugomba gutegereza tuzategereza mama kevon bosha kundi mugabo satani wamure tuzabitegereza dutegereza igisubizo ni wenda nyuma yo kumva igisubizo reka nkubwire ukuntu tugiye kugambaranye nawe sibyo
arahagurutse tugiye kugambana akunda inkuru njye nawe sibyo kwica umuntu oya ntabwo tugiye kwica umuntu bari tukakuva ku mabyi mugira mute muve ku mabyi tuyaveho cyaba ari igitekerezo cyiza tekerezeho aho kugira ngo dushwishwize gutya tumwihorere umwanzuro azafata iyo tumubwira turabizi bitangiya twaronse abandi tunamubeshya kubitekerezaho tunamubeshya tumwereka ko ntabwo we azaza twirukankaho cyangwa se muguhebere njye nkuramo akarenge kanje reka tubone dutegereze igisubizo azaduha igisubizo na ryari dutegereze wihanganye icyo ushaka ngo uragiharanira he ushaka inka aryama nkayo biharanire ariko amagambo babwira akomeretsa kuriya njye ari amagambo avuga sinye ntabwo njye abundi abitangiye gute we yarabikubwira agutera yego ko mana yanjye njyewe naga nagwegeza nireta n'uyu wamuterese wowe waramuterese njyewe namagaye Keza amuzana we uzi ibitutsi yamaye uzi ishye yankubise uzi ishobora napfukamye we mukibana mbere ntiyari ameze ahubwo se mukibana we yajyaga gukubita yari we wamukubitaga njye namubwije ukuri ndamubwira tuva kubwiza ukuri sibyo ntabwo naguteretse waranterese are ntabwo naje nkusanga waje unsanga nibyo yarabyose avuga ngo byamatera ngo byamake nararaga ku mukeka cyangwa nararaga ku itapi yahise nk'ufite matera nyina nayo nyisanganywe inshuti ibyanjye byose sibyo twegereza twagiye azana ahubwo se wowe hari ikintu yakuzaniye hari ikintu yakuguriye yamuguriye se baganiriye bahuje ko ari kahora tukana ziriya nduru siga afite imico mibi wagira ngo yavuye iwawe yahitana oya njye reka dusoje hano ikiganiro ndabona nta gisubizo tubonye kizima ariko reka wa mugani mukomeze mutegereze wa mugani kutarambirwa ariko ngira inama nababwira mwava ku kirego tukiveho oya dutegereze dutegereze mama Keza wabona umusore mwiza utagiye dutegereze ariko wenda nzamubona ariko namaze gukuraho after nyuma ariko reka dusoreze hano rero mwa bantu mwe mukomeze mubagira inama n'ukuri mutugira inama niho tubufata kuri uwo muhungu wanika yuko udutuka gutyo udutuka twandarika kadusebya navuye ku kirego mugashakira ahandi Udusebya. ibintu byanze dushakira ahandi sha ntabwo biranga ariko n'ubundi icyizere wenda aragoragoza mubanze mugoragoze wa mugani inama hitamo yanyu reka dusoreze hano ikiganiro cyacu turasubira ubutaha